Bwana Edi ku murongo wa telefone uratwumva neza? Ah, twaramutse neza. Mwebwe mwaramutse mute? Kugeza kuri ubu murabona ko nta bikaze biraba cyangwa se imirwano ntago iratangira neza, ntago irafatika. Ukivuga ku gitegerejwe kuba, hari ibyo nagiye nkomeza kugenda numva nshaka ko turi buze kuba twabisesenguraho, ariko wenda turaza kuba twahera no ku bindi bigiye bitandukanye. Hari amakuru avuga ko umutwa M23 ngo ushobora kuza kugaba igitero cyangwa se ngo bamaze gutegura igitero kuri aba bagaba bakuru b'ingabo zibarwanya cyangwa se ziri kurwana nabo aho ngaho mu burasirazuba bwa Kongo. Ibyo uraza kutwemerera udusobanurire ukuntu bimeze? Ese koko icyo gitero bagikoze, niba bamaze kugitegura biraza kuba byasiga iki cyangwa se biraza kuba byatanga iki? Ibyo byose uraza kuba bidusobanura, ariko turagira ngo tunagaruke n'ubundi ibikomeje kugenda byigirwa muri inama, ariko tunagaruke ku bifaru by'intambara bya Sadeke ku munsi w'ejo byatwitse, byatwitswe. Ubwo rero hakaba harimo n'intwaro zigiye zitandukanye umutwa M23 wabashije kugenda wigarurira. Ese uraza kuba dusobanura ukuntu byifashe mbere yuko n'ubundi tunakomeza turebera hamwe ishusho y'iki gitoro cyangwa se ukuntu haramutse, ukuntu byifashe kugeza kuri aya masaha aho ngaha mu mujyi wa Goma ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye? Ariko iki gisasu cya Sadeki cyatwitswe, bivugwa ko cyatwikiwe mu ibambiro. Ubwo ni mu ibambiro nyine, urabyumva neza ko ibambiro ibintu bya bitameze neza ku munsi w'ejo byari ibiturika gusa, n'ubundi byagiye bigaragara mu makuru twagiye tubahereza ku munsi w'ejo. Ese iki gisasu cyatwitswe gute? Umutwa M23 iyambushi wari wayiteguye gute? Cyangwa se nk'uko mwayibonye, iyambushi yari irimo ubwenge buhambaye nk'uko twagiye tubibona? Kuko iyi faru ni kimwe mu faru n'ubundi bya bimaze iminsi bike igejejwe aho ngaho mu mujyi wa Goma. Ese mwebwe mwayibonye mute? Cyangwa se iki gitero cyangwa se icyo nakita nk'ambushi bakoze bakayikora ku ngabo za Sadeke, muri kora byarateguye bite ko biri mu bwenge bwinshi? Nibyo koko bwana munyamakuru, abantu benshi babifata mu buryo butandukanye, n'abaturage bagiye batandukanye nabo hari uburyo bundi bagiye babifatamo mu rusanzwe. Ubundi navuganye ibi ngibi bijyanye no kuba M23 zifata uduce tumwe na tumwe igenda ikubita Sadeke inshuro, ni ibintu bisanzwe, ni ibintu tumaze kumenyera. Kuko kugeza magingo aya n'ubundi ni M23 isa naho yagaragaje ko imbaraga zidasanzwe, nubwo hari bimwe bigenda bigabanuka mu byo baba bateguye, ugasanga ntibigenze uko babyifuza. Ariko unyemerere mere kuri iyi nama kugira ngo bize gusobanura neza uburyo M23 igenda iterambushizo za Sadeke n'abandi basirikare, n'ihuriro nyine ry'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Icya mbere tugomba kumenya ni uko iyi nama iri buze kuba kuri uyu munsi. Ni inama ikomeye cyane, nk'uko mwagiye mubibona n'izindi nama zagiye ziba. Byagiye binugwanugwa ko hari ibibazo bishobora kuza kuba muri izo nama, bigenda bihurizwamo n'uko abasirikare ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ari bo baje kuba baharinda za polisi. Ikindi nanone kubifuza cyangwa se kubatekereza ko M23 ibangamira imigambi ya leta yose, siko bimeze. Kuko abo ikiriho kizima baracyemera kikaba, ariko bino byo kwica abaturage cyangwa se kudaha amahoro abaturage, kubatoteza, nibyo badaha agaciro. Ubu kugeza magingo aya ntekereza ko iyi nama yo nta gihambaye kiri buze gukorwamo, kuko nta mugambi mubi bafite ku baturage, nta n'umugambi mubi rega bafitiye ubuyobozi, usibye kuba bo byonyine babaha agaciro, babaha uburenganzira byibuze abaturage bose bakangana. Ibyo nibyo byonyine bifuza, kugarura amahoro. Ariko kugarura amahoro ntabwo ujya kubangamira ibikorwa bya leta, kuko icyo gihe n'umuntu uri guteza amahoro make cyangwa se umutekano muke muri ako gace uba wakozemo. Ibi impamvu yabyo ndayisobanura nayo, ni M23 irwana mu buryo butandukanye n'ubw'indi mitwe yose iyo ari yo yose, kuko
nta nubwo bifata nk'umutwe w'inyeshyamba ahubwo n'abaturage ba Kongo n'ubundi babuze uburyo bahabwa uburenganzira bwo batahabwa uburenganzira bwabo. Ibyo ngibyo biba nyine bitewe n'ubuyobozi bubi, biba bitewe no gukomeza gukandamizwa, biba bitewe n'abantu bashyizwemo imyumvire ipfuye. None se niba umuntu baramushyizemo imyumvire ipfuye aho kuyimukuramo uramwica, ibyo ngibyo nibyo M23 idashaka. Iyo mbushi iri kuvugwa kuri iyi nama, ariko mu by'ukuri byo nakuraho urujijo ko bitari buze kuba kuko kugeza kuri ubu ngubu tumaze kubona ko M23 yo irwanira abaturage, irwanirira abaturage, ntabwo iza ibangamira ibikorwa bya leta. Ariko bwana edi naguciye mu ijambo uvuga ko umutwa M23 urwanira abaturage, ariko twibukiranye ko abagaba bakuru b'ingabo bari muri iyi nama bari gufata ibyemezo bitari byiza, cyangwa se bari gupanga umugambi utari mwiza ku mutwe wa M23. Ni gute rero bazaza kurwana cyangwa se baza kurwana n'umutwe wa M23 bazi ko uri mu bice birimo abaturage, ntibabure kurasa abaturage cyangwa se kubahungabanya? Nk'uko twabibonye yuko FARDC na SADC n'izi ngabo zose ziri kubafasha, iyo bagabye igitero bagaba igitero bakagikora mu buryo bashoboye bwose, ariko ntago bita ngo hariyo abaturage cyangwa se nta baturage bariyo. Twarabibonye ejo bundi muri Sake baharashe ibibombo byinshi bakoresheje na za drone z'intambara, ariko abasirikare barimo ba M23 bari bake cyane, nta nubwo barenze batanu bakomeretse. None kugeza kuri ubu ngubu icyo gihe abaturage bari bapfuye bagera muri 20. None wambwira ko M23 niba yateguye iki gitero kubera kitagikora, kandi yaba iri mu buryo bwo kugira ngo buriya ibafashe mire, nubwo bitaba byoroshye ariko ibafashe mire. Ndakeka bari abasirikare cyangwa se izi ngabo zifatanyije na FARDC zitakongera kugaba ibitero kuko abakuru b'ingabo baba babafashe. Njye numva rero iki gitero gishobora kuza kuba cyakorwa. Yego, nibyo koko nyine, ibyo ngibyo bitekereza nk'ubwo buryo nashingiye ku bishobora kuba nyuma yo gufata aba ba general n'aba basirikare bakomeye bo mu ngabo za FARDC n'ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta. Ariko tekereza no kuri iki kintu, abaturage ntabwo bo bakeneye amahoro, ntabwo bakeneye ibyo fatwa ry'abo bayobozi. Yego, nibyo baramutse babafashe byaba ari byiza, yego nibyo. Ariko icyo gihe wibuke neza, ndakwibutsa ikintu kimwe, habaho imbohe z'intambara. Izo mbohe z'intambara kugira ngo zitangwe nuko cyangwa se kugira ngo zifatwe nuko haba hari uruhande rumwe rurwanira ibitari byo, rurwana rudashaka amahoro ahubwo rushaka ubutegetsi. Ibyo ngibyo biba kenshi mu bihugu bitandukanye birimo izo nyeshyamba, ariko bijya binabaho ku bihugu bimwe na bimwe bihugu birwana. Ariko icyo gihe amahanga gufata nk'inyeshyamba ntabwo gufata nk'urwanira uburenganzira bwe, kuko ntabwo ntekereza ko umuntu urwanira uburenganzira bwe yajya gutekereza gushimuta. Yego, nabyo birashoboka baramutse babikoze byaba ari inzira navuga ngo yaborohera kuba bahita bafata goma. None se birabananiye kuba bagenda bagafata umuyobozi ukomeye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakaba baza gusaba bafite n'uwo muyobozi? Ariko ibyo ngibyo hari n'aho bigera muri ibyo biganiro umuntu ntaba akikuvuganiye. Nko muri ibi biganiro perezida wa Angola ari guhatiriza cyangwa ari gushyiramo imbaraga kugira ngo amahoro abo yabone. Icyo gihe nta bufasha uhabwa, yaba mu bijyanye no kuba washyigikirwa, yaba mu bijyanye no kuba bahatiriza ko mujya mu biganiro. Ibyo rero biramutse bitabaye nkawe uri gushaka amahoro, tekereza ko ibyo ijana ku ijana waba wakoze ibihabanye n'urugamba. Kandi twarabibonye ko M23 yaranabyivugiye mu matangazo yose yagiye isohora ko iri kurwana, ariko uburyo iri kurwana igomba kubahiriza amategeko uko byagenda kose. Amategeko y'intambara igomba kuyubahiriza, kandi mu bijyanye n'amategeko y'intambara ibi bijyanye no gushimuta ntabwo babikora mu ubwo buryo wageza mbushi isofafata umuyobozi. Ibyo byakorohera wanajya Kinshasa ukaba wamushimuta ukamuzana kandi bucece akaba yahageze. Ikigoye ni ugushimuta umukuru w'igihugu, naho abandi nka premier ministre nawe nubwo biba bigoye na generali w'ingabo, ariko mu by'ukuri burya byakoroha kuruta uko wajya kurwana intambara imyaka nk'ibiri. Ubwo rero ntekereza ko ibyo ngibyo nibyo twabonye. Hari igihugu mu minsi ishize niba nibeshye ishobora kuba ari cyane
aho baherutse kuba bagerageza kujya mu biro by'umukuru w'igihugu mu nteko ishinga amategeko, ariko ibyo ngibyo babigerageje nko kubigerageza nabo ba umuyobozi wabo byarangiye apfuye w'iryo shyaka. Ntekereza ko ibyo ngibyo kubikora hari icyo uba wirengagije, ndetse wewe ntabwo yaba ikiri aliyanse fevure kongo iri kurwana yabibaye umutwe wa M23 ubwawo utangiye kurwana. Ariko nubwo uri kuvuga ngo barawuvuganira, wenda nka Joe Lorenzo akomeje ngo kugenda awuvuganira, ntago MVTA yo ikeneye abagenda bayivugana, kuko kugeza kuri ubu ngubu abivugana n'ubundi ntacyo bayimarira, abivugana n'ubundi ntibarahereza amahoro Kongo cyangwa se ntibarashyiramo imbaraga kugira ngo MVTA nayo ihagarike imirwano imaze kubona ikiri gukorwa. Murabona muri bibogobogo abanyamurenge bari gutereranwa, murabona mu bice by'imurenge bw'ira bisozi abanyamurenge barakomeza kugenda bicwa. None ni gute M23 yo iri komeze kugenda irebera, kandi yubwa yavuze ko igomba kwikorera ibintu byayo n'ubundi banze kuyifasha cyangwa se kuyumva? Cisekedi bamusabye ibiganiro inshuro nyinshi cyane zitanabarika, ariko yanze kubahereza ibiganiro. Umujyi wa Goma kugeza kuri ubu ni uko ubikina mu buryo bwa politiki, ntabwo wihutira mu buryo bw'intambara, kuko uburyo bw'intambara burasenya ntibwubaka, kandi nujya gusenya ibyo ngibyo ni nawe numara gufata n'ubwo buyobozi ni nawe uzajya kubyubaka. Yego hari ibisenyuka, niyo mpamvu Repubulika Iharanira Demokarasi yakoze ingabo zabo zikora mu buryo ntabyita ubushiji, ariko mu by'ukuri hari ibisenyuka, hari ibyangirika. Ibyo byose rero kugira ngo ubitaho cyangwa se ukavaringa icyo cyuho ni uko ubasha kugira imbaraga zo kuba wahangana no gufasha no kuguhangana ku buryo bwiza utagize byinshi wangiza, kuko uyu munsi wa none uko bitarafata ku maso bishoboye ubwana nazo bishoboye, ahubwo ni uko hari inzira bigomba kunyuramo. Mbese ntibafashe Goma bakongera bakayamburwa mu myaka ya za 2023 ariko bayambuwe, bayigumana kugeza kuri ngo bari bayibambuye, baje bamaze n'iminsi barwana nabo barabazi neza, niyo mpamvu ubona ko batangiye kugenda bayisatira, bamaze kubona ko urugamba rurahinduka bro, urugamba rurahinduka, kandi kuba bazwi ntago ari ikintu kuba bamaze kubimenya ntago ari ikintu navuga ngo gikomeye cyane, kuko uyu munsi wa none bashobora kuzana izindi ngabo, ntago ari ukuvuga ngo hagize ikindi gihugu se kijoyininga Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kikaba cyagira icyo kibafasha. None se hagati aho reka mubaze ikibazo kimwe, ubu ngubu baramutse bagerageje gufata iyo Goma bakaba bayifashe batazi uburyo bari buze kuyikipinga, bivuze ko tumaze kumenya ko muri aka karere ka East Africa ingabo z'u Rwanda ziri mu ngabo zikomeye, hakaba habaho umubano mwiza w'u Rwanda hagati ya Felix Antoine Tshisekedi n'u Rwanda, bakaba bakenera ingabo z'u Rwanda, urambwira ko M23 mu gihe gito zitavamo. None se bagiranye ibiganiro n'aba Abarabu, izi ngabo z'Abarabu wenda urugero nk'igihugu cya Maroc, hakaba habaho ibiganiro, uratekereza ko ingabo za Maroc zoroshye mu bijyanye n'igisirikare no gutegura intambara? None se bumvikanye bakaba bakumvikana n'ibindi bihugu birimo nka Israel, birimo Misiri, ibyo bihugu uratekereza ko mu gihe gito haba hatari igisubizo cy'iyo ntambara? Ego, ariko kugeza kuri ubu ntabyo barakora, kandi barabona ko umutwa M23 wamaze gusatira umujyi wa Goma n'uwifuza uraza kuba wawufata. Ibyo ngibyo bikoze ufasha umujyi wa Goma utarafata n'ubundi igice kinini kikwemerera kuba wategeka, ibyo ngibyo nta kinini bivuze, kuko ibyo ngibyo nibyo nakubwiraga nyine utazi uburyo uri bukipinge icyo kintu wafashe. Uyu munsi wa none ushobora kuba wahawe ibiryo ariko udashoboye kuyi, icyo gihe ntacyo biri bukumarire, uraza n'undi muntu abirye cyangwa se undi muntu yizane abiri, ariko uyu munsi wa none nibaguha ibiryo bakaguha ibiryo ushoboye kurya, icyo gihe urabirya kandi ubirye neza wongere n'imbaraga mu mubiri, ariko nyine mu gihe baguha ibiryo utarya udasanzwe urya udashoboye ntabwo icyo gihe uhatiriza n'ibiryo udashoboye nyine. Niyo mpamvu uyu munsi wa none ntabwo ushobora kwihatagaza ngo ugende ufate Goma, kandi mu by'ukuri udafite n'ubushyigike utazi uburyo uri buze kurwana. None se kuki bategereje bakomeje gusaba ubufasha amahanga kugira ngo babe babafasha kugira ngo barwane iyi ntambara? Ndavuga ku ruhande rwa M23 nubwo bitakunze ari
ariko byibuze hari ibitekerezo byahindutse kuva ku mahanga atekereza M23 mwinyeshyamba. None se uribaza impamvu uyu munsi wa none ibi bihugu bitandukanye bikomeye bikomeza kuvuga ku ntambara ntibibinjiremo ngo birwane bifashe mutwe wa M23 kandi ubibona ko ariho bari gushyigikira, bari gushyigikira ko habaho ibiganiro. None se kuki batabikora mu buryo bwihuse ngo habe habaho ikijyanye no kuba bahagarika intambara mu buryo bworoshye, bahe nyir'ubwite cyangwa se bahe uburenganzira yabwambuwe bongere bamusubize? Nuko se batabishoboye, ahubwo politiki hari uburyo ikinwa kandi nanone politiki iyo yihutishije ikugira ingaruka. Wenda ibyo bitero twaza kuba twabigarukaho mu masaha ari imbere, wenda tukaza kubigarukaho mu buryo bw'imitse, kuko njyewe n'umuturage uri neza neza hafi y'umutwa M23 mu birindiro byaho hari aha ibunagana, niba yari umaze kunywera amakuru ko yumvishe ko hari ibitero biri gutegurwa kuba bagaba n'ubundi muri iyi nama mu mujyi wa Goma, wenda bakashobora kuba bagera aho bafata gusa. Nagira ngo nyine nawe wenda ugira ibyo bidusobanura byinshi mu buryo burambuye, ariko hari ikintu twari twakoje uvuga kuri buze ko wahera kuri iyi nama twajyaga n'ubundi gisobanuro turimo no gusoza kuri iki gifaru cyatwikiwe mu ibambiro kugeza no muri iki gitondo muri akisi ya saa Cheminova. Byavugwaga ko ku munsi w'ejo nabwo hari intambara nayo yari ikaze, kugeza kuri ubu nabyo bivugwa ko ngo hazindukiye indi mirwano muri akisi ya Minova ndetse na Sake ndetse na Goma. Se kugeza watubwira n'ubundi kuri iki gifaru ndetse ukatubwira naho ngaho imirwano muri iki gitondo ukuntu bimeze, ubundi tugasoza. Ya nibyo koko bwana munyamakuru, ibyo biri kugenda bivugwa, ariko wenda iki imodoka nkuko nabibabwiye ni ibintu byikora M23 imbaraga zidasanzwe ubushobozi, ariko nyine bigenda gake gake. Imirwano ikomeye yabaye ibasha kuba yarasa iyo modoka yo nta byinshi ni mu bibazo n'ubundi ingabo zarahombye bikomeye. Ikindi navugaho ni ibijyanye na mu bijyanye na n'ibyo warugarutseho genzi, niba kugeza amaginga hari ikindi navuga kuri iyi ntambara noneho kugeza amasaha ya kuko nko mu rukerera habuze amasaha isakumi saa kumi n'imwe havuze amasasu n'ibisanzweho haramugira amasasu, ariko wajya ngo n'ibyusa abantu cyangwa se n'ibive ibyusa abantu, ariko cyane ko bamaze kubimenyera ntabwo bibakanga cyane. Wenda igihari ni uko n'ubundi aho bagerageje kurwana wenda byibuze akakaritsiye kamwe bisubije aho M23 itari yiteguye, naho ubundi mu busanzwe n'ubundi M23 ikomeza kugenda ibaganga. Nagushimira. Yego urakoze cyane bwana munyamakuru. Nawe urakoze cyane, ugira umunsi mwiza, ubwo nituza kugukenera turongera tukuvugishe tukubaze byinshi bigiye bitandukanye. Yego nibyo koko, ubwo nsuhuriza abakunzi bacu babiyeruzi rwose turabakunda cyane, bibuke gukanda subscribe bataza kubyibagirwa. Urakoze cyane rero, Imana ikomeze kuba nawe mu kazi kawe ka buri munsi, dusubire mu masaha ari imbere.